Ya Jean Dodier. Amahoro. Ni amahoro cyane rwose. Ubuzeho. Muri iyi minsi ibintu byabaye byinshi. Sinzi ahantu rero kwamiye. Wabimenye neza ko hari ahantu nagiye kwihisha hirya iyo. Usanga wari ufite umukobwa mwiza waguhishe mu ntuza mu mabaye baye. Umva ndamufite urugucanye. Muri iyi minsi niwe wabaye akubitse muri iyi korona. Cyane kabisa. None se uwo mukobwa murakundana se basi byibura? Ndamukunda, arankunda bimwe bidasanzwe. Si Jean Dodier. Aragukunda uramukunda. Mu by'ukuri mbabarira baje kumbwira uravuga ngo aragukunda uramukunda. Urukundo rubaho buriya. Njyewe ndemeza neza ko urukundo rubaho, ruriho neza. Umva ibihe ndimo birabinyemeza neza neza cyane. Ariko njye ntabwo ndi bwemeranye nawe, ahubwo Jean Dodier urwo uri kwita urukundo wasa. Ese uwo mukobwa uvuga uti ni umukobwa mwiza cyane, Jean Dodier njye mbona muri iyi minsi nta rukundo ruriho, ahubwo icyo abantu bita urukundo ni amarangamutima. Ubwo uwo mukobwa ntiwasanga afite inote, ushaka kumurya inote ze akaba aricyo gituma uvuga ngo uramukunda. Heretse nibiza guhinduka nyuma, ariko ndamukunda pe. Kandi kugeze ke buse byazaturuka hese, byazaza biturutse mu yihe nzira yo kugira ngo umbwire ngo nta mwana. Nta rukundo rubaho. Umva urukundo ruriho, urukundo ruriho. None siko mfite uwo nkunda, urabimbwira gute ko nta rukundo ruriho kandi mufite ubizi neza? Dore njyewe icyo abantu benshi mukunda kwita urukundo, urabona iyo ubonye umukobwa tanto umukobwa avuka mu rugo rukize, cyangwa se umukobwa arangije amashuri ye afite akazi keza, cyangwa se umukobwa ntararangiza ariko urabona muri tageti ye afite imbere hazaza heza cyane ho kubaho neza. Bityo ugatangira ukamwirukaho ukamwita sheri ndagukunda, urabona gutya uteye neza tu. Ariko mu by'ukuri nta marangamutima y'ibyo uri kumubonaho akaba ari ibyo ari kugutera ngo uriramukunda. Njyewe urukundo rw'uyu munsi nuko ndusobanura. Dore njyewe ntabwo turi bwemeranye. Ngiye kuguha urugero gato kandi nawe ugerageze urebe gute umukobwa afite Mercedes Benz, sibyo? Njyewe naho ndakodesha, ubyumve neza. We akaza ubwe akantora tukajyana muri ka karuri kanjye, turi kumvikana, tukicara tukaganira tukareba ibintu bizaduteza imbere. Ese ko kurambira kayo uri amarangamutima cyangwa ni urukundo? None Jean Dodier iyo urebye se mu by'ukuri okay, uravuga uti agusanga mu karuri kawe, ariko buriya umuganirije neza wamenye icyagukundira. Wowe uzamubwira ati ariko sheri unkundira iki ko nta mafaranga ngira, ko iwacu tutari abantu b'amazina aremereye, unkundira iki? Mu by'ukuri byanga bikunze kira. Erega nta muntu ugira byose. Ashobora kuba afite ayo mafaranga, ashobora kuba avuka mu rugo rukomeye, ariko nk'umusore nkawe ufite amatuza wakoze siporo witeruriye ibyuma ufite imwemwe mu gatuza, ashobora kuba ati uriya musore nubwo nta mafaranga afite ariko umunsi tuzadufatanya ukuboko turi kudefira mu muhanda ndi gutambuka bazavuga ko mfite umugabo rwose mwiza w'igikwerere umbereye. Kuko waba afite amafaranga bati kwambara neza nzabimugira, gusa neza nzabimugira, atariko afite taye n'amatuza ye yubatse. Hari icyo basigaye bita ngo kubaka umubiri, yubatse umubiri, uri kubyumva? Bityo rero wowe ukaba uzi ko mu by'ukuri nta kibazo ngo yagukundiye ngo ni urukundo, ariko hari icyo yagukundiye nyine, bien sûr yagukundiye taye zawe. None se ubwo ugiye kumbwira ko ndi igikoresho cye? Njyewe arankunda, ndanabizi neza ko nkunda, kuko kubinkura muri njye ntibinashoboka. Nyine erega nanjye sinaguhakanije ko atagukunda, ariko njyewe ndi kukwereka ko. Noneho urebe n'ikindi, wowe ubwawe urambwiye ati wasanga hari icyo abura, icyo abura nyine ni urwo rukundo. None se urumva buri iki nyine ni urwo rukundo ari kubura, kandi agasanga ngenda ufite. None se reka mbanze nkubwire, uri kubyumva? Mu by'ukuri ko umuntu aba ari umukene ariko agakunda umuntu yatanga ati shati nuko ari ubukene, ati uriya mukobwa ndamukunda, ubwo wenda ni umusore, umukobwa inkumi iritamba ati nuko ari ubukene, naho ubundi uriya mukobwa ndamukunda. Noneho rero njyewe hari umusore mugenzi wanjye ejo bundi uherutse kujya gusura umukobwa, ariko umukobwa iwabo bafite izina bararemereye, uri kubyumva? None ageze iwabo ise w'umukobwa araza areba umusore kuva ku kirenge kugera ku musatsi, aramubwira ati ariko sha Iwanyu muba mu cyiciro cya kangahe? Cy'ubudehe, uri kubyumva? Ati urabona rwose ibyiciro by'ubudehe ntabwo ndamenya icyo banshyizemo, dore ko ibishyashya biri kuza. Ariko yanze kuvuga bya bindi bitumaranye iminsi, urumva? Asanga ari mu cya mbere. Noneho umugabo atese niba wenda ibyiciro bikiri bishyashya utaramenya aho bagusize, uvuka he, uri mwene nde? Urabona noneho hari ukuntu uvuga ku gasozi, ariko hari umugabo uzwi ufite izina ribyibushye. Iyo bakubwira ngo uri mwene nde kuri ako gasozi, uwo muntu akaba atari siko, byanga bikunze urumva ko uba uvuka kwa ngofero. Urumva isiko ntazwi, ntabwo azwi nyine, kubyumva. Niba atazwi rero, umuntu uvuka ahantu hatazwi se n'ababyeyi be batazwi, nta mpamvu zo gukunda uzwi. Urumva nta mpamvu zo gukunda uzwi, uri kubyumva? Umusore yatangiye ngo iwacu ngo naha na kuri ka gasozi, ntabwo ndi buze kuvuga agasozi uwo muntu adahita anyumva akagira ngo namwibasiye, ngo ariko ngo duturanye ngo no kwa runaka. Runaka yavuga ni wa mugabo ufite izina ribyo. None se uvuga runaka ni siko? Ngo oya, ngo turaturanye. Muraturanye, ariko sha isiko ntabwo ari wa wundi waza guca y'inshuro. Umusore ahita yubika umutwe, kumbi nyir'urugo yari agiyemo yasaga nkaho kuri ako gasozi amubwira ahazi. Ubwo nibwo umugabo yagiye mu gikari abwira umukobwa ati ngwino nkubwire. Aragenda abwira umukobwa we atumva mbare rimwe kabiri gatatu irangegera unzaniye mu rugo, ntabwo ntakiyibona hano mu rugo rwawe, ntakiyibona hano. Umukobwa ati ese papa uriya musore ko dukundana? Atumva ati narakubyaye nkugurira amavuta ahenze, baragusiga, wogaga amazi ashyushye, wanywaga kigozi, uri kubyumva? Ati mu by'ukuri kugira ngo ube ufite iyi sura nataye ni amafaranga nagutanzeho, ni ukuvuga ngo umubiri wawe narawuremye narawukoze. Ati kano kanya ugiye kurangiriza kaminuza, ati ayo ni amafaranga nagutanzeho. Ati ugiye kuvuga ngo uramukunda, ugiye gukunda ingegera mu rugo rwanjye, nta soni? Ati ingegera ishaka kuza kundira yanjye ntabwo nyishaka, uri kubyumva? Nibwo umusore atinze guhaguruka ngo atahe, umukobwa nawe yatsimbaraye. Nyir'urugo yahamagaye umukozi azitura imbwa, simba simba, amushimuriza imbwa. Turi kumvikana? Umusore yagiye yirukanka akizwa n'amaguru. None nawe uravuga ngo urukundo. Reka nkubwire rero, urukundo njye ntabwo rwemera. Njyewe aho ngaho uzi ikintu nagaye kuri uwo muryango. First is ideology, bad ideology. Nimba afite ibitekerezo bibi, njyewe rewe pe nta nubwo ngona nakwemera kumugira umukwe wanjye, kuko nubundi ubutunzi afite we hari ubwo yavukanye ntiyabushatse. Ubutunzi njyewe nzamuzana kuko dukundana, dushire hamwe ubutunzi tuzabugira tunabarenge yewe nubwo bari bafite ni wabo. Urambwira gute ko urukundo ruta? Nubwo uvuga ngo umutungo ntiyawushatse, uzatekereza uyu munsi wa none urebe umutungo barawuhererekanya. Ni nayo mpamvu iyo wihigi uri umusore ukavuka kwa ngofero, ukihigira amafaranga ukanayabona. Ubwo urambwira ngo upfure ingofero? Ariya ntago bayabara bakire, ababozi ntago bayabara. Amafaranga baravuga ngo ariya yihigiye ntabwo ari ay'umuzi. Iyo agushizeho dore gito usubira kujya guhinga. Naho amafaranga y'umuzi bavuga ati uyavuga kwa runaka, runaka yabyaye runaka, runaka kana abyara. Muri make ugiye kumbwira ko ari umurage. Amafaranga ni umurage niyo bafite agaciro, no kuvuga twa tundi wihigiye ariya rwose nta kamaro. Nese ko numva ibyo twaba tubamo mu isi byose ari ubuyobe? Ntabwo ari ubuyobe, niko kuri. Nge nakubwiye urukundo ni amarangamutima. Amarangamutima ibyo mbwira nge ari amarangamutima rero turukumvikana neza kugeza uyu munsi wa none. Nta rugo rwaba rwubakitse, turumvikana, kuko rwose byaba ari bishingiye ku marangamutima. Nazi ibyo nashakaga nabibura kwenda ubundi nkacaho, reka nkareba n'ubundi abandi babifite, reka nkwereke gahunda zigakomeza. Reka nkwereke noneho, reka nkwereke uriya mukobwa mukundanye muri iyi minsi, uzagira gutya wicisha inzara amatuza asubireyo, noneho naza kugusura azasange n'umusatsi ndetse waratangiye, mbega uzakore geste ubishaka, urumva, kugira ngo uzamupime n'umusatsi uzemere umare nk'ukwezi urya nabi, umusatsi azasange nawo warangiritse waratangiye gucurama. Niyongera kukwiteza, niyongera kumuhamagara akakwitaba, imbwa zizandye. Reka nkwereke rero, Uzahita umenya Tugiye guhana icyo amasezerano. yarakurikiye. Tugiye guhana amasezerano, ngewe ngiye kubikora, turumvikana, tubanze turebe koko. Nidusanga se uwo mukobwa ngarukiye akankunda, uramenya ko urukundo ari iki, ari urukundo koko, atari amarangamutima. Tubanze tubyemeranye neza ko ubyemeze. Nyine nawe uzahita umenya Ninsanga ibyo nkubwira ko ari ukuri. Naramuka nyanze kuko nacuramye umusatsi, ntacyo, nzabyemera ko mu rukundo ari amarangamutima. Ubwo nanjye nzahita ngendera ku cyo wambwiye, wanyeretse neza ko ari ukuri, nicyo nzagenderaho. Aha, genda ubigerageze. Ubwo nubona atahise agucikaho, uzamenye ko uwo nguwo Uburya rwose nk'ubu. azakubera umugore, Uburya nk'ubu. azakubakira urugo, uzamenye ko watomboye koko. Ariko si ngaho ndi, uzambwira. Umva, nzakubwira rwose pe. Ariko ubwo nyine dukomeza, twanze yuko urukundo ari amarangamutima. Wenda Cyane. nawe ugiye kugerageza, nusanga ko atari amarangamutima, ubwo uzahita ubimenya bitewe n'uko nawe ugiye gukora icyo gikorwa Ikizamini nkubwiye nabonye. wabonye. Urakoze cyane. Urakoze.